Ati nyabura zarorogeye hariya, ati pa, ati naguhebye burya kuvundiriye umwana w'umwana, nta bwenge ufite, uraba ko ibintu bitarimo ubwenge, urasamayanzwa, urasanga utagira aho ugana, ari umuhutu ari n'umututsi ari n'umutwa, ntawe ugana, kuyiruka inyuma y'uwo musaza ngo ni Kagame, twe tumwitira n'akanyombi. Uwo ni extinguisher. Ntuzongere kugira ngo wasane imbere y'Abanyarwanda ngo kuko uri umuhutu barwaye kugira ngo umuhe ujye umuhera mu nnyo. Ntuzongere rero kugira icyo ugaruka kwasamayanzwa uvuga imbere y'Abanyarwanda. Tegereza, tega amatwi, kandi ndagira ngo wubahirize batayi bambe. Ariko abahutu muzaba nawe azapfa nk'akazigaba, kandi abahutu muzapfa nabi mudashobora kugira ngo mugire kuzirikana, mugire urukundo. Ahubwo aho uri bubone uri buhutire isamaki, babyita kuguta, ni ibiki, sinzi. Baka bagenzi banjye, mwumvirize ibi bintu. Aho umuhutu kandi mutagabanya inda nini byemeze nk'akazigaba, muzapfa nabi, muzapfa mwikuruza ku mababa, muzasasirwa uruhu rw'ingurube kuko nta n'urubayo. Ariko se babuta mwarakwikunze mukamenya igihugu cyanyu? Ariko gize Imana ngo kwa Paul ngo uyizaha nahashotora akanaka, mugahita mwiruka, kandi murakina ku mutavu w'urupfu. Kera iyo wasanga gutyo uvuga ubusa, ari abahutu bapfuye n'abatutsi bapfuye, abatwa rero ba nyir'ijabo disi bigira hirya kumenya yuko mwe mukuye umugozi. Genda avuga nka Kazigaba, ahubwo abahutu mukwiye kunigwa mugapfa mukanashira, mugapfa mugashira, kubera yuko buri ubonye icyo asakira ntatekereza undi ejo azaba ameze ate. Nawe wenda uhungire hehe nawe majanja yawe n'iyo ndo yawe nk'uko nkurora hopeless bana na Kagame azakwegeka kandi azakwereka n'abo bana wabyaye uzagarukira kuri abo hopeless. Kwiye gutangira ugatanga abatutsi, utanze nyoko, utanze abahutu, utanze abatwa, ubwo nawe ukajya no kuri radiyo ukavuga nyakuvuga idahiwe, urakaruhira igahini cyangwa uzarwara igituntu bakwereka icyo uzaba cyo. Ni ingagi ubwo uzi ngo uri kumwe na Kagame, ayibambe bazabanza bagukata amabya, bawukata ibitsinsino, ayibambe tu, ndaguhebye kambaze nkurekera ako ngako. Wo mu bashambo nze mu mariro, umukobwa wo mu bashambo hape mu mariro, akaba mwishywa w'abazigaba, umukobwa wo mu bashambo nze mu mariro, iwanyu baragukunda hape mu mariro, utarira ugashavura hape mu mariro, nakuzaniye udushwiti hape mu mariro, naduhawe n'iwanyu hape mu mariro, menya iwanyu baragukunda hape mu mariro, nakuzaniye udusheka hape mu mariro, utugasha tw'abakobwa hape mu mariro, umukobwa utababara hape mu mariro, uwa Godfrey hape mu mariro, iwanyu baragukunda hape mu mariro. Abashamba abanyakarama bambara bakaberwa, ndavuga abashambo abazindara abanyakarama, basekuru wa hape abanyakarama, Livingstone Gakuba abanyakarama, Kanushu Elisa, ndavuga abashambo, Karamagi Eri abanyakarama, Kaboyo Charles, ndavuga abashambo, Mbubura James abanyakarama. Abashamba abanyakarama bambara bakaberwa, ndavuga abashambo abazindara abanyakarama. Niba n'abandi bazarimbuzwa n'ubusambanyi, uzarimbuzwa n'ubusambo, uzaburana nande? Niba n'abandi bazarimbuzwa no kurya ingurube, uzarimbuzwa n'ikigore, uzaburana nande? Niba n'abandi bazarimbuzwa no kurwanina. Uyu munsi nitugaruka. Turebera hamwe urutonde rw'amwe mu mazina y'abicanyi bo mu 1959, tukarebera hamwe kandi urutonde rw'amazina ya bamwe mu bishwe, aho babiciye n'ibyakurikiyeho. Tudatinze rero, twese twemeranya ko mu 1959 u Rwanda rwari igihugu gitegekwa n'ubwami bw'Abatutsi bushingiye ku muco w'ubwiru. Muri uwo mwaka u Rwanda rwategetswe n'abami babiri, ari bo umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa Charles Léon Pierre, wimye ingoma ku itariki 14 z'ukwa 11 mu 1931, asimbuye se Yuhi Musinga wari waciriwe i Kamembe ku itariki 12 z'ukwezi kwa 11 mu 1931. Umwami Rudahigwa rero yatanze ku itariki 25 z'ukwezi kwa karindwi mu 1959. Ubushize nari nibeshye mvuga ko ari mu 1958, ubwo nizere ko nabikosoye. Nyuma y'iminsi rero 3 atanze, ni ukuvuga ku itariki 28 z'ukwezi kwa karindwi mu 1959, himitswe umuvandimwe we Kigeli wa gatanu Ndahindurwa Jean Baptiste. Iyi ngoma ya cyami hari Abanyarwanda bakiriho bayizi neza kuko bayibayemo. Aba ni inzu z'amateka dutunze ariko kenshi tudaha agaciro. Abandi Banyarwanda benshi ubu butegetsi bw'ingoma ya cyami ntabwo bazi, barabubarirwa. Muri uko kubarirwa rero bakabwirwa aya mateka, niho hari ikibazo gikomeye, kuko abayabara kubw'inyungu zabo zitandukanye ntabwo bahuza, ntibavuga rumwe, ntabwo bayavugaho rumwe. Hari amatsinda atandukanye, njye navuga ko agera nko kuri ane cyangwa se akaba arenga. Itsinda rya mbere ni itsinda ry'Abanyarwanda bazi ukuri kuko babaye muri ayo mateka cyangwa bafite ibimenyetso simusiga byayo, ariko bakaba barahisemo guceceka cyangwa se bakaba baracecekeshejwe ku mpamvu zitandukanye zirimo nk'iterabwoba, ipfunwe n'ibindi. Itsinda rya kabiri ni itsinda rya ba ntibindeba, ni ukuvuga abafite ubushobozi cyangwa se batabufite, ariko bakaba barahisemo kurebera nk'aho amateka y'igihugu cyabo atabareba, mbese nk'aho ibibi birimo bikorerwa Abanyarwanda ntaho bahuriye nabyo. Itsinda rya gatatu ni itsinda ryahagurukiye gushomba ibimenyetso byose by'amateka y'u Rwanda, yaba inyandiko n'ibitabo byose, bigakusanywa, bigatwikwa cyangwa bikarigiswa. Iri ni itsinda rishyigikiwe cyangwa se rikoreshwa cyangwa se rikorera ingoma ya FPR, niryo riyifasha kwandika amateka uko atari, ahubwo uko yo yabiteganyije kandi uko ibishaka. Itsinda rya kane ni itsinda ry'Abanyarwanda bamaze kubona neza umugambi wa FPR, bakaba barahagurukiye kunyomoza ibinyoma byayo. Iri tsinda ryitwa abanzi b'igihugu n'andi mazina, kandi ntabwo ari byo. Ubwami bwa FPR bubahigira kubura hasi kubura hejuru, kuko kubeshyuza FPR ni icyaha gikomeye ndetse kirenze kwica Abatutsi. Bivuze ngo kubeshyuza ibinyoma bya FPR birenze ubuterahamwe twese tuzi. Ababeshyuza ibinyoma byayo ubasanga mu Banyarwanda bo mu moko yose ndetse n'abanyamahanga. Aba bose FPR ibafata nk'abagome barenze interahamwe. FPR yanga urunuka umuntu wese uyibeshyuza. Iyo rero bigeze aha, n'Abatutsi, cyane cyane ababaga mu Rwanda, FPR nabwo ntabwo ibarebera izuba, ibica nk'Abahutu, ndetse ikabita Abahutu cyangwa se ikabashanisha nabo, kuko bo hari ibyo bazi babayemo FPR itifuza ko bavuga. Twese twemera ko Abanyarwanda baranzwe n'ubwicanyi hagati yabo. Ngewe nkemeza ko abicanyi bose bashingira ku nda nini n'ubugome byabo, ariko bikitirirwa imiryango, ubwoko cyangwa uturere abo bicanyi bakomokamo. Abanyarwanda turiho ubu ngubu muri iki gihe dufite ikibazo cyangwa se dutandukanywa no kutemeranya ku bwicanyi bwabaye mu gihugu cyacu mu bihe bitandukanye, cyane cyane mu bihe bitatu. Igihe cya mbere ni ubwicanyi bwakozwe muri 59 na mbere yaho ku ngoma ya cyami, mu byiswe kwagura u Rwanda cyangwa se mu mitegekere isanzwe izi ya cyami n'ubwiru. Icyiciro cya kabiri ni ubwicanyi bwakozwe mu 1973, 1976 n'agatsiko ka Habyarimana, bamwe biyise ngo ni 11 criminels du 5 juillet. Cyangwa se barusahurira mu nduru, ba rutemayeze. Icyiciro cya gatatu, hakaba hari ubwicanyi bwakozwe kuva ku itariki ya 1 z'ukwa 10 muri 90 kugeza na n'ubu. Ubwo bwicanyi bwose ntabwo Abanyarwanda babuvugaho rumwe. Nkibaza rero ngo Abanyarwanda batoya batazi uko ubwo bwicanyi bwagiye bukorwa n'ababukoze, ibyo bigishwa ubu ngubu cyangwa se amateka bahabwa uyu munsi niyo. Icyo nemeza ni uko kugeza uyu munsi amateka y'u Rwanda asa nk'ayigishwa n'ingoma ya FPR, kandi ikayigisha iyacuritse. Uyu munsi gusa nagira ngo twirebere ibirebana n'ubwicanyi bwo muri 59 nk'uko twabisezeranye. Mu mwaka w'1959, mu Rwanda rwari ruyobowe n'umwami, agafatanya n'abagaragu, abatware, abashefu, abasushefu n'abamotsi. Ubwami butegeka bushingiye ku muco wabwo w'ubwiru, ubwami bufite ingabo n'intwaro mu gihugu hose, n'ubutegetsi bushingiye ku buhake n'ubujura n'ubuja, nabyo bikomoka ku kuba abami b'Abahutu barishwe, impugu zabo zikigarurirwa n'abami b'Abatutsi, abaturage b'Abahutu bakaba iminyago y'Abatutsi, bakitwa ingaruzamuheto, bakaba abaja n'abacakara. Mu gihugu buri musore wese na buri mugabo wese ugifite imbaraga ategetswe kuba ari ingabo y'umwami. Mu Rwanda rw'umwami n'abakoloni b'Ababirigi nabo bari bafite ingabo zabo. Mu 1959 rero byagenze gute? Muri uyu mwaka w'1959 mu Rwanda habaye ubwicanyi, Abanyarwanda baricanye. Hanyuma abicanyi ni bande? Abishwe ni bande? Ibi ni ibibazo buri Munyarwanda wese utabizi akwiye kwibaza. Kubera iki rero ibisubizo Abanyarwanda bahabwa kuri ubu bwicanyi atari bimwe? Ese ibyo bisubizo bahabwa ko atari bimwe, iby'ukuri ni ibihe? Byose ni ukuri cyangwa byose si ukuri? Icyo nababwira ni uko ibisubizo cyangwa se ibisobanuro by'ubu bwicanyi bwo muri 59 bitangwa n'imizindaro n'abashyomyi ba FPR ntabwo ari ukuri, ni ibinyoma. Ni ibinyoma bihimbira ku mpamvu za politike mbi yabo. Bamwe bakora ibyaha bakabigereka ku bo babikoreye, se victimiser. Ukuri rero ni ukuhe? Ukuri ni uko, nk'uko nabivuze kuri channel yitwa Radiyo Live, mu nkuru igira iti: "Umugabo wapfuye ntagashinyagurirwe kuko ukuri yasize ntigupfa." Uko ukuri rero niko nongeye kubabwira uyu munsi, nkaba mbasaba rwose ko mwabigeza ku Banyarwanda, cyane cyane abakiri bato bose bose, mutitaye ku miryango, ubwoko n'uturere bakomokamo. Ndahamya ko bo mu gihe kiri imbere bizabafasha. Amateka dufitiye ibimenyetso atwereka ko mu kwezi kwa 11 mu 1959 hashyizweho urukiko rwitwa Conseil de Guerre, ruhabwa inshingano zo gukurikirana abanyabyaha bose bo mu 1959, abishe abantu, bagasenyera abaturage, bakabatwikira, bakabasahura, n'abakwirakwije intwaro muri rubanda. Mu rwego rero rwo kugira ngo urwo rukiko rutabogama, rwari rugizwe n'abacamanza n'abashinjacyaha bose babera, nta Munyarwanda warimo. Juge perezida yari Lieutenant Colonel Rami, juge suppléant yari Major Guffin, juge de carrière yari Major Costa, Commandant Michel na Lieutenant Franc. Urukiko kandi rwari rufite abanditsi aribo bitwa aba greffiers. Urukiko rwaciye imanza nyinshi. Mu manza rero rwaciye hari nk'urubanza rwaciwe ku itariki 12 na 13 ku itariki z'ukwezi kwa mbere mu 1960 i Butare, ariho bita Astrida. Harega ubushinjacyaha, haregwa shefu Mbanda wa chefferie ya Nyaruguru wabo wa Bizimana Jean Damascene, haregwa sushefu Rutayisire wa sous-chefferie ya Nkanda n'ingabo bari bayoboye. Baregwa kwica, gusenya, gusahura no kunyaga. Uko babikoze: ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 11 mu 1959, shefu Mbanda na sushefu Rutayisire n'ingabo z'ibwami bari bayoboye bagabye igitero bagambiriye kwica Umuhutu witwa Kanyaruka Joseph wari umucuruzi i Butare. Ariko uyu Muhutu akaba we n'umuryango we bari barahungiye mu gihugu cy'u Burundi, mu ntara ya Ngozi. Kuri iyo tariki ya 10 z'ukwezi kwa 11 mu 1959, igitero cyambutse umupaka w'ibihugu byombi cyinjira mu Burundi, gikurikirana Kanyaruka. Ku itariki ya 11 z'ukwa 11 mu 1959, igitero gisanga Kanyaruka aho yari yarahungiye mu rugo rw'Umurundi witwa Renzaho, wari utuye aho i Ngozi. Yaba Umuhutu Kanyaruka Joseph w'Umunyarwanda wari warahunze, yaba n'uyu Muhutu w'Umurundi Renzaho wari umucumbikiye, bombi biciwe aho muri urwo rugo rwa Renzaho, bicishwa amacumu, inkota n'imihoro, bakatagurwamo imirwi. Urugo rwa Renzaho ruratwikwa, imitungo yabo yose irasahurwa, abagore n'abana babo bose batwarwa bunyago, bajyanwa mu Rwanda, bajyanwa mu rugo rw'umwami Kigeli wa V Ndahindurwa i Nyanza. Icyemezo cy'urukiko: Shefu Mbanda hamwe n'ibyaha byose aregwa ahanishwa igihano cy'urupfu. Ariko nyuma, abifashijwemo n'umwami Kigeli, Shefu Mbanda yatakambiye umwami w'Ububirigi Baudouin, asaba kutanyongwa. Nk'umwicanyi rero ufite kivugira, yakuriweho igihano cy'urupfu, ahabwa igihano cyo gufungwa imyaka 20 gusa. Sushefu Rutayisire n'itsinda rimwe ry'ingabo bari bayoboye bahanishwa igihano cy'igifungo cy'imyaka 10, irindi tsinda ry'ingabo zabo rihanishwa igifungo cy'imyaka 7 umwe umwe, itsinda rya nyuma ry'ingabo zabo bahanishwa imyaka 3 y'igifungo umwe umwe. Ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa kabiri mu 1960, i Kigali, urukiko rwaciye urubanza harega ubushinjacyaha, haregwa Semafara wari umucamanza w'urukiko rw'ibwami, juge, areganwa na sushefu Gashugi, sushefu Ruremesha, sushefu Rugerinyange n'itsinda ry'ingabo bayoboraga. Ibyaha baregwa: kugaba ibitero byo gusahura no gusenya abaturage muri teritwari ya Gitarama. Icyemezo cy'urukiko: Semafara yahamwe n'ibyaha aregwa, ahanishwa gufungwa imyaka 7. Sushefu Gashugi na sushefu Ruremesha na sushefu Rugerinyange n'umwe mu ngabo bari bayoboye bahamwa n'ibyaha, buri umwe ahanishwa igihano cyo gufungwa imyaka 5. Itsinda rya bane mu ngabo bayoboraga bahanishwa gufungwa igifungo cy'imyaka 4. Itsinda rya kabiri ririmo babiri bahanishwa gufungwa imyaka 3. Itsinda rya gatatu ririmo n'ubundi batatu bahanishwa gufungwa, bano bagirwa abere. Urubanza rero rwa shefu Kimonyo na shefu Kayihura uwo munsi rwarasubitswe. Kayihura Michel: ku itariki ya 15 z'ukwa kabiri mu 1960, i Nyanza, urukiko rwaciye urubanza harega ubushinjacyaha, haregwa sushefu Musana, sushefu Rugerinyange n'itsinda ry'ingabo bari bayoboye. Icyaha baregwa ni ukugaba ibitero byasenyeye bigasahura abaturage, hakiyongeraho n'icyaha cyo gukwirakwiza intwaro muri rubanda. Icyemezo cy'urukiko: sushefu Musana n'umwe mu ngabo bari bayobowe bahamwe n'ibyaha baregwa, buri wese ahanishwa igihano cyo gufungwa imyaka 15. Sushefu Rugerinyange ahanishwa igihano cyo gufungwa imyaka 10. Itsinda rya babiri mu ngabo zabo bahanishwa igihano cy'imyaka 7 y'igifungo, umwe mu ngabo zabo ahanishwa gufungwa imyaka 5 y'igifungo, umunani mu ngabo zabo bahanishwa igihano kingana n'imyaka 2 y'igifungo. Sushefu Badege n'abandi batandatu bahabwa igihano kingana n'amezi 6 y'igifungo. Ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa kabiri mu 1960, i Nyanza ya Nyabisindu, urukiko rwaciye urubanza haregwa ubushinjacyaha, haregwa sushefu Gashugi wa Remera ya Kabagari, areganwa na sushefu Benzinge Bonifansi wa Mwendo n'ingabo zabo, bose hamwe bakaba bari bagize itsinda ry'abicanyi 32. Ibyaha baregwa: kugaba ibitero, gutwikira abaturage, gusenyera abaturage no kubasahura, ukongeraho icyaha cyo gukwirakwiza intwaro muri rubanda. Icyemezo cy'urukiko: sushefu Gashugi na sushefu Benzinge bahamwe n'ibyaha baregwa, buri umwe ahanishwa igihano cyo gufungwa imyaka 7 n'amezi 4. Umwe mu ngabo bari bayoboye ahanishwa igihano cyo gufungwa imyaka 4. Itsinda ry'abantu batatu mu ngabo zabo bahanishwa gufungwa imyaka 3 buri umwe. Itsinda rigizwe n'ingabo zabo 22 bahanishwa gufungwa imyaka 2 umwe umwe. Undi umwe muri izo ngabo ahanishwa gufungwa umwaka umwe. Undi umwe nanone muri izo ngabo ahanishwa gufungwa amezi 4. Undi umwe mu ngabo zabo agirwa umwere. Ku itariki 10 mu kwezi kwa kane, mu kwezi kwa Mata mu 1960, i Kigali hari haciwe urubanza, haregwa ubushinjacyaha, haregwa Rukeba François wari perezida wa Runari. Icyaha yari akurikiranyweho gutanga itegeko ryo kugaba ibitero mu baturage no kubica. Ibitero yategetse ko bikorwa harimo nk'igitero cyagabwe kwa Mukwiye Polepole kikamwica, kikamusenyera, kikanamusahura. Hakaba igitero cyagabwe kwa Secyugu kikamwica, kikamusenyera, kikamusahura. Hakaba n'igitero cyagabwe kwa Sagahutu no kwa Sekaziga, bakabohwa bakajyanwa ibwami mu rugo rw'umwami Kigeli wa V Ndahindurwa, bakajya kwicwa urubozo cyangwa se kubabuza epfo na ruguru, kwica urubozo, bazira gusa ko bari abayoboke ba Aprosoma. Mu Gifaransa niho babisobanuye neza, baravuga bati: "Le prévenu a ordonné des arrestations arbitraires et avoir participé à des tortures corporelles. Lors des troubles du mois de novembre, de nombreux Bahutu furent arrêtés et amenés comme prisonniers à la maison du Mwami à Nyanza. Certains furent amenés du Nduga ou du Marangara, d'autres du Bufundu ou du Buhangandara. Ces prisonniers furent enfermés, maltraités, soumis à des travaux répugnants. Interrogés par Lukeba, celui-ci s'inquiétait de leur appartenance au parti Aprosoma et les interrogeait sur leurs activités en tant que membres de ce parti." Rukeba rero muri urwo rubanza yunganiwe n'abavoka babiri, aribo Maître Croc na Maître Van der Paken. Rukeba yahamwe n'ibyaha aregwa, ahanishwa igifungo no ahanishwa igihano cy'imyaka 6 y'imirimo y'agahato ifitiye igihugu akamaro, servitude pénale. Kuva ku itariki ya 10 kugera kuri 12 z'ukwa kabiri muri 60, i Nyanza ya Nyabisindu, urukiko rwaciye urubanza, haregwa ubushinjacyaha, haregwa Rukeba François, abasushefu Gasana na sushefu Harerinka n'ingabo bari bayoboye. Icyo baregwa: kugaba ibitero cyateye kikanica umuhutu Mukwiye Polepole, kikamusanga mu Cyanika iyo yari yaragiye, kikamwica, bamugejeje i Nyanza. Ni ukuvuga ngo umupadiri wo mu Cyanika yazanye uyu muhutu Mukwiye Polepole, amugeza i Nyanza, niho yiciwe. Ariko umuvandimwe we bamwiciye mu nzira bataramugeza i Nyanza. Umugore wa Polepole n'abana be bajyanwe ibwami mu rugo kwa Kigeli, basangayo aho bari barajyanye abakanyaruka n'aba wa Murundi Renzaho. Ikibazo ni uko ntawongeye kubaca iryera. Urubanza rero rwasomewe i Kigali ku itariki 22 z'ukwa kabiri mu 1960. Urukiko rwemeza ko shefu Gasana ahanishwa igihano cy'imyaka 18 y'igifungo, shefu Harerinka agahanishwa igihano cy'imyaka 17 y'igifungo, sushefu Murefu agahanishwa igihano kingana n'imyaka 15 y'igifungo. Sibigomba wari umwanditsi w'urukiko rw'ibwami n'undi umwe mu ngabo zabo bahanishwa igihano cy'imyaka 12 y'igifungo buri umwe. Itsinda ry'ingabo enye zabo bahanishwa igifungo cy'imyaka 10 buri umwe umwe. Itsinda rya 14 muri izo ngabo zabo bahanishwa igifungo cy'imyaka 7 umwe umwe. Itsinda rya cumi na no rya 16 bahanishwa igihano cy'imyaka 3 y'igifungo umwe umwe. Umwe muri izo ngabo ahanishwa igihano cy'imyaka 5 n'igice y'igifungo. Undi umwe muri izo ngabo ahanishwa igihano cy'imyaka 2 y'igifungo. Itsinda rya 26 muri izo ngabo bahanishwa igihano cy'umwaka umwe n'igice by'igifungo. Umwe muri izo ngabo zabo ahanishwa igihano cy'umwaka umwe n'igifungo. Batandatu bagirwa abere. Uwo munsi rero urukiko rwaciye urubanza ruregwamo nyine Perezida Rukeba François n'ingabo z'ibwami zirimo umutwa witwa Rwevu n'ingabo yari ayoboye. Icyaha bari bakurikiranyweho: Rukeba yari akurikiranyweho gutegeka kujya kwica umuhutu witwa Secyugu, wari umucuruzi ucururiza i Nyanza. Uyu mutwa Rwevu yari atuye ku gasozi ka Mwima hejuru y'icyuzi. Ngo niwe wari usanzwe akora akazi ko kunyonga abo ibwami batanze. Kugira ngo rero uwicwa adataka, ngo uyu mutwa Rwevu yaramubohaga, ubundi akamuhaga nk'inzoka n'igikeri mpaka yumye. Muri uru rubanza rero yareganywe n'ingabo yari ayoboye, baregwa kugaba igitero bakica umuhutu w'umucuruzi w'i Nyanza Secyugu, bakamusenyera bakanamusahura. Kwa Secyugu n'ubu harahari. Icyemezo cy'urukiko: umutwa Rwevu yakatiwe adahari kuko yari yaratorotse ubutabera, ahanishwa igihano cy'urupfu. Itsinda rimwe mu ngabo yari ayoboye ryahanishijwe gufungwa imyaka 15, irindi tsinda rihanishwa gufungwa imyaka 10 y'igifungo, irindi tsinda rya gatatu bahanishwa gufungwa imyaka 3 y'igifungo. Abasahuye kwa Secyugu, itsinda rya mbere bahanishijwe gufungwa imyaka 5 y'igifungo buri umwe umwe, irindi tsinda rya kabiri bahanishwa gufungwa imyaka 3 umwe umwe, itsinda rya gatatu bahanishwa gufungwa imyaka 2 umwe umwe. Rukeba wari perezida wa Runari watanze itegeko ryo kujya kwica Secyugu yongeye guhanishwa igihano kingana n'indi myaka 6 y'imirimo y'agahato ifitiye igihugu akamaro, ubwo yari imaze kuba 12. Ku itariki ya 11 z'ukwa kane mu 1960, urukiko ruri i Nyanza ya Nyabisindu rwaciye urubanza harega ubushinjacyaha, haregwa itsinda ry'abicanyi barimo Ruje Rwaka, Musirikare, Sentama, Nyiridandi, Karekezi, Sendanyoye, Bwanakweli, Rwabuyonza na Semakamba. Icyaha bari bakurikiranyweho ni ugutega igico kigambiriye kwica sushefu Mbonyumutwa Dominiko akakirokoka ku itariki ya 1 z'ukwa 11 muri 59. Uyu munsi hanaciwe urubanza rw'abagize itsinda ry'abaregwa ibyaha by'ubushotoranyi, gukangisha kwica, ubwicanyi, gukubita no gukomeretsa bikomeye byabereye mu rugo kwa shefu Gashagaza wo ku Ndiza. Iryo tsinda ririmo sushefu Nkusi n'ingabo yari ayoboye, harimo kandi itsinda ry'abahutu b'abaturage bashotoranaga nabo. Ubushotoranyi bwabo bwatangiye ku itariki 15 z'ukwezi kwa 10 mu 1959, bugera ku itariki ya 1 z'ukwa 11 muri 59, ubwo sushefu Mbonyumutwa yategerwaga i Bukomero kugira bamuteze igico ariko akakirokoka. Nagira ngo mbwire abumva ko mu by'ukuri Mbonyumutwa Dominiko yanatabawe n'umutwa witwa Mbishibishi wo mu Kinyoro, mu kilometero kimwe uvuye kwa Nsanzabaganwa Maritini, ise wa Nsanzabaganwa Monica. Ni nko mu metero 500 uvuye ku wari burugumesitiri wa Mukingi witwa Nsabimana Bazile. Abuzukuru b'uyu mutwa Mbishibishi n'abuzukuruza be barahari. Umwuzukuru we mukuru uhari yitwa Mutungire. Umutwa rero Mbishibishi yatabaye Mbonyumutwa ari kumwe n'abahungu be babiri, uwitwa Bitorwa n'uwitwa Kamonyo, barimo baca ubwatsi bwo gutwika inkono zabo. Iyo bataba hafi aho kandi bafite uduhoro twabo, Mbonyumutwa ntaba yarahikuye, nk'uko Karekezi abyivugira ko n'iyo bagira imbunda baba baramwishe. Abajya rero bavuga ko yarwanyije icyo gitero akakirusha imbaraga, ntago nzi aho babikura. Icyo nemeza gusa ni uko iyo atabona ubutabazi bw'uyu mutwa Mbishibishi n'abahungu be, ntabwo Mbonyumutwa Dominiko aba yarahikuye. N'ikimenyimenyi yari yamaze kuvunika akaboko. Ubu bushotoranyi rero bwo ku Ndiza bwageze ku itariki ya 3 z'ukwa 11 muri 59, buhindukamo imirwano n'intambara itoroshye yaguyemo abantu, abandi barakomereka. Mu bayiguyemo harimo sushefu Matsiko na sushefu Katarabirwa bari mu ngabo zari ziri mu rugo kwa shefu Gashagaza. Urubanza rwabaye hanyuma ku itariki 11 z'ukwa kane muri 60, urukiko rufata ibyemezo bikurikira: ingabo z'ibwami zateze igico Mbonyumutwa ari bo Ruje Rwaka, Musirikare, Sentama, Nyiridandi, Karekezi, Sendanyoye, Bwanakweri, Rwabuyonza na Semakamba Bakweshi, buri umwe yahanishijwe igihano cyo gufungwa umwaka umwe. Yahanishijwe gufungwa umwaka umwe. Itsinda ryo ku Ndiza ririmo abahutu n'abatutsi, sushefu Nkusi yahanishijwe gufunga umwaka umwe, Ndorimana ahanishwa gufunga imyaka 5, Nkeramugaba ahanishwa gufunga imyaka 3. Buraruwa ahanishwa gufunga imyaka 6, Uzaribara ahanishwa gufunga imyaka 5, Ntigurirwa ahanishwa gufunga imyaka 2, Muvunankiko ahanishwa gufunga umwaka 1, Nzogiroshya ahanishwa gufunga umwaka n'amezi 6, Nyiramayonde umwaka 1 n'amezi 6, Serubyogo amezi 5, Mbanzabugabo ahanishwa gufungwa amezi 9, Semikubo ahanishwa gufungwa amezi 3, Ndengeyingoma we agirwa umwere. Ku itariki 11 z'ukwa gatatu muri 60 i Kigali, urukiko rwaciye urubanza haregwa ubushinjacyaha, haregwa shefu Mfizi wa Rukoma. Uyu mugabo we yari atunze n'imbunda, yaranahungutse mu bahungutse muri 94. Yari ayoboye rero igitero kirimo sushefu Burasa, shefu sushefu Birasa, no ni ukuvuga sushefu Burasa na sushefu Birasa, utagira ngo ni umuntu umwe, hakabamo sushefu Gakumba, hakabamo bo muri sheferi ya Rukoma, hakaba rero n'ingabo bari bayoboye. Icyo baregwaga ni ukugaba ibitero byishe, bigatwikira abaturage, bikabasenyera, bikanasahura. Yo wongeyeho n'icyaha cyo gukwirakwiza intwaro muri rubanda. Ni ibyaha bakoreye muri sheferi ya Rukoma, cyane cyane ahitwa Ikeza n'i Gaseke. Iki gitero rero cyayogoje Rukoma, Nduga na Ndiza, cyaguyemo abantu 5, abandi benshi barakomeretswa bikabije, baratwikirwa, abandi barasahurwa, ibintu biradogera. Byakozwe bavuga ngo ni ugutanguranwa n'abaporosoma ngo batabatanga kubatera. Icyemezo cy'urukiko: abaregwa bahamwe n'ibyaha baregwa, maze Mfizi ahanishwa igihano cyo gufunga imyaka 8, sushefu Burasa ahanishwa gufunga imyaka 15, sushefu Nyabirungu igifungo cy'imyaka 13, sushefu Gakumba igifungo cy'imyaka 13, sushefu Birasa igifungo cy'imyaka 10, uwitwa Cacana igifungo cy'imyaka 8, Rukemampunzi igifungo cy'imyaka 5, Nzoga igifungo cy'imyaka 3, Kanyankore igifungo cy'imyaka 2 na Gatana igifungo cy'imyaka 2. Hari undi umwe wahanishijwe gufunga imyaka 12, undi umwe ahanishwa gufunga imyaka 10, undi umwe muri za ngabo zabo ahanishwa gufunga imyaka 8, undi umwe ahanishwa gufunga imyaka 5, undi umwe ahanishwa gufunga imyaka 4, babiri bahanishwa gufunga imyaka 3, 8 muri bo bahanishwa gufunga imyaka 2 2, umwe ahanishwa gufunga umwaka 1, 9 barimo na sushefu Bushayija bagirwa abere. Abaregwa bari bunganiwe n'abavoka batatu, ari bo Maître Sharif, Maître Baranski na Maître Simonian. Mu kwezi kwa kane muri 60, urukiko rwaciye urubanza haregwa ubushinjacyaha, haregwa Nkuranga wari umugaba mukuru w'ingabo z'ibwami, Kayihura Michel wari umusigire w'umwami. Uyu turaza kumugarukaho kuko murumva aragaruka buri kanya, buri kanya, buri kanya. Iryo tsinda rero kandi ryari ririmo Sendanyoye n'itsinda bari bayoboye ririmo Kimenyi, Butwatwa n'ingabo zabo. Ibyaha bari bakurikiranyweho: kugaba ibitero no kwica Abahutu, gutwikira abaturage, kubasenyera no kubasahura, wongeyeho icyaha cyo gukwirakwiza intwaro muri rubanda. Iri tsinda ryahamwe n'ibyaha byo kwica Umuhutu Sindibona na Munyandekwe, bahamwa n'ibyaha by'iyicarubozo bakoreye Sagahutu Jean B wari moniteur agri na Sekaziga bari batuye ku musozi wa Kigoma. Ni ibyaha bari bakoze ku itariki 7 z'ukwa 11 muri 59, ubwo bagabaga igitero ku musozi wa Kigoma, bakabura abo bashakaga, bagahita rero bahitamo gusakiza urugo rwa Sagahutu Jean B na Sekaziga, bakabasenyera, bakabasahura, barangiza bakababoha, bakabatwara i Nyanza mu rugo rw'umwami Kigeli kubagaragura cyangwa se kubica urubozo. Muri uru rubanza Sendanyoye na Karekezi bunganiwe na Maître Croc. Hanyuma icyemezo cy'urukiko kiza kigira kiti: mbese urubanza rwarabaye, Chef Kayihura Michel mwakomeje kumva wari n'umusigire w'umwami, we yari yaratorotse ubutabera. Ibyaha rero byaramuhamye, ahanishwa igihano cy'igifungo cy'imyaka 15. Nkuranga wari umugaba mukuru w'ingabo z'ibwami ahabwa igihano cy'imyaka 12. Kimenyi wari umunyamabanga mukuru w'umwami ahanishwa gufungwa imyaka ari kumwe n'umucuruzi witwa Butwatwa, wari umwe mu bagize Inama Nkuru y'Igihugu, buri umwe ahanishwa igihano cy'imyaka 7. Sushefu Badege ahanishwa gufungwa imyaka 6. Umunani mu ngabo zabo bahanishwa gufunga imyaka 6 buri umwe. Sendanyoye ahanishwa gufunga umwaka umwe. Karekezi, Rwabuyonza, Semakamba na Bakweshi buri umwe ahanishwa gufungwa amezi 18. Ni igihano gisanga wa mwaka umwe bari barakatiwe mu rubanza rwo gutega Mbonyumutwa. Ubwo mbere bari barakatiwe umwaka, none bakatiwe umwaka n'igice, amezi 18, ubwo ni imyaka 2 n'igice. Ku itariki 15 z'ukwa kane mu 1960, urukiko rwaciye urubanza harega ubushinjacyaha, haregwa Sebuhoro na bagenzi be 16. Ibyaha baregwa ni ubwicanyi, gusenya no gusahura no gukwirakwiza intwaro muri rubanda muri teritwari ya Kisenyi mu kwezi kwa 11 muri 59. Icyemezo cy'urukiko: Sebuhoro, Muhire na Sekayuzi bahamwe n'ibyaha, bahanishwa igihano cy'imyaka 8 y'igifungo. Batatu mu ngabo zabo bahanishwa imyaka 5 y'igifungo. Babiri mu ngabo zabo bahanishwa imyaka 3 y'igifungo. Bane mu ngabo zabo barimo n'umukozi wo kuri teritwari witwaga Evariste Rutayisire, wari komiseri adjoint wa polisi kuri teritwari ya Kisenyi, bahanishwa igihano cy'umwaka umwe w'igifungo. Bane muri za ngabo zabo zindi barimo na sushefu witwa Itegeri wo muri sheferi ya Rugerero bagizwe abere. Ku wa 15 z'ukwa kane muri 60, urukiko rwaciye n'urubanza ruregwamo Gasigwa bitaga Gasamunyiga na bagenzi be bo muri teritwari ya Strida. 16 bahamwe n'ibyaha byo gusahura, bahanishwa igihano cyo gufungwa imyaka 3. 12 bahanishwa gufunga umwaka umwe n'amezi 6. Babiri barimo Gasamunyiga bagirwa abere. Hari n'izindi manza nyinshi zaciwe n'urwo rukiko. Nyuma y'izi manza, nubwo bamwe bari baratorotse ubutabera, ariko abari bahari barafashwe barafungwa. Uwasigaye adakurikiranwe, nk'uko nakomeje kubivuga, ni umwami Kigeli Ndahindurwa Jean Baptiste wenyine, kuko yari afite ubudahangarwa, immunité monarchique. Ukuri rero ni uko mu bakurikiranywe n'uru rukiko rwashyizweho n'ubwami n'abakoloni, Kayibanda Gregoire ntarimo, Joseph Gitera ntarimo. Bagenzi babo basinyanye ya nyandiko yo ku itariki 24 z'ukwa gatatu muri 57 nta n'umwe urimo. Mbonyumutwa Dominiko ntabwo arimo. N'urukiko rw'ibwami ntacyo rwabareze, ntibigeze bakurikiranwa. Ababeshya Abanyarwanda rero ko Kayibanda na bagenzi be na MDR ngo bishe Abatutsi muri 59, bategetswe kuvuga amazina y'abishwe n'aho biciwe, kandi bagasobanura impamvu abo bita abicanyi batakurikiranye. Birazwi kandi biragaragara ko ubwicanyi bwo muri 59 bwateguriwe ibwami, bukorwa n'ingabo z'ibwami ziyobowe na Nkuranga, umugaba mukuru w'ingabo z'umwami, afatanyije n'abagaba b'ibitero mu ngabo z'ibwami, ari bo abagaragu bakuru b'ibwami, abacamanza n'abanditsi b'urukiko b'ibwami, abashefu n'abasushefu, banafashwa n'abayobozi ba runari barimo nk'Umuhutu Rukeba François n'umwami Kigeli Ndahindurwa ubwe. Hari Abahutu, abagore n'abagabo n'abana biciwe iwe mu rugo, ariko we ibi byose nyine ntiyabikurikiranyweho, nk'uko nabivuze, kubera ubudahangarwa. Abari rero bagambiriwe kwicwa nibo bishwe, ni abaharaniraga ko habaho impinduka, basaba ko Abahutu bakizwa ingoyi y'ubuhake n'ubucakara bya cyami, ni abaharaniraga ko nabo bagira uburenganzira nk'ubw'Abatutsi mu gihugu, bagakizwa ubucakara bwa cyami. Ni Abanyarwanda rero bo mu bwoko bw'Abahutu. Abatutsi bishwe mu 1959 ni abaguye mu mirwano yabereye mu rugo kwa shefu Gashakaza wo ku Ndiza, barimo sushefu Matsiko na sushefu Katarabirwa. Benzingi yavuga ngo Abatutsi barishwe mu Rwanda, azi ko muri sheferi ya Kabagari no muri susheferi ye ya Mwendo nta Mututsi wishwe ngo amuvuge izina, biba biteye isoni. Ahubwo iyo agiye kuvuga n'ubundi avuga aba basushefu bo ku Ndiza, ukibaza niba Abatutsi barabaga ku Ndiza gusa. Ntago avuga Umututsi wo muri sheferi ya Kabagari, susheferi ya Mwendo we yari abereye sushefu, waba warishwe n'Abahutu. Murumva aho ibintu byerekeza. Abandi bose bishwe mu gihugu cyose ni Abahutu, nibo bishwe, barasenyerwa, barasahurwa. Iyo Bizimana rero ageze kuri ubu bwicanyi bwo muri 59, we aravuga ngo intandaro si igico cyatezwe Mbonye Umutwa. Nibyo koko, si byo, kuko na mbere ya Mbonye Umutwa hari abandi Bahutu bari barishwe n'abarimo bicwa. Mu mvugo rero ya gishyomyi akanisekesha ngo nuko inkuru za rubanda zibivuga, inkuru za rubanda. Ngo urwo rushyi, ngo nuko inkuru za rubanda zibivuga. Hanyuma se ubwo wowe inkuru bara ni bwoko ki? Wowe ntabwo uri rubanda nk'abandi? Ikindi giteye isoni ni ukumva uvuga ngo gutega Mbonye Umutwa byari mu rwego rwo kurwanira abayoboke b'amashyaka. Nk'ibi bigambo byawe koko uba wumva uvuga ibyo watekereje? Uba wumva wabitekerejeho? Abo bayoboke Mbonye Umutwe yari agiye kwamburwa, yari abikoreye ku mutwe, yari abashoreye, yari abafite hehe? Bari hehe? Bari bagiye hehe? Bari bagiye kubamwambura bate? Barwaniraga abayoboke gute mu nzira? Bari bagiye muri mitingi? Bari bahuriye muri mitingi? Bari bagiye kubamwambura mu buhe buryo? Njya nanibaza ubundi ibi bigabo bigira mu bwonko hazima? Noneho banabafasha kugira ngo Ryabaye ikosa rite ku buryo bavuga bati 59 abantu barahunze bajya i Burundi, abandi bajya Uganda, abandi bajya Kongo, abandi bajya muri Tanzania? Bakavuga bati iki kintu cyo kuvuga ngo abantu bazwi neza ukuntu basa, ukuntu bateye, kugeza ndetse n'igihe bavuze bati hari abantu bahungiye mu bindi bihugu bagiye ari abagaragu ariko bakaba bari Abahutu. Icyo kintu cyo kwibeshya, bakavuga bati ibi bintu byarabaye ku buryo n'uwagiye ari Umuhutu yagarutse tuvuga tuti kwa naka ni Abahutu, nubwo bari baragiye barongoye inka z'abo bari babereye abagaragu. Aho ngaho nyine hakwiye kukwereka ubugome bwari mu ngengabitekerezo z'Abaparimehutu, kuko Abaparimehutu guhera muri 59 bafashe icyo cyemezo cyo kwica no kwirukana Umututsi wese, ndetse n'ufashe Umututsi. Jenoside ntabwo igaragarira, ni ukuvuga ko jenoside bakwica, bagutoteza, baguhora ubwoko bwawe cyangwa idini ryawe cyangwa ibara ry'uruhu cyangwa ubwenegihugu, noneho n'ugufashije nawe akabizira. Niyo mpamvu n'abo bagaragu b'Abatutsi bo muri b'Abahutu bakoreraga Abatutsi 59 babamenesheje. Nta nubwo byabaye 59 gusa, 63 byarasubiriye, 73 byarasubiriye. Ariko ni ngombwa gushimangira ibyo bintu bibiri, twe no kubitindaho cyane, ko Abanyarwanda iteka ryose barabanye. Abazungu baraje basanga babana, abazungu nibo babatanyije, bashyiramo irondabwoko ku buryo buremereye. Hanyuma igice kimwe cy'Abaparime cyiswe Abaparimehutu na Aprosoma barakiyoboka. Abo nibo bashenye u Rwanda. Nicyo kibazo wambajije, nibo tugomba kubibaza. Noneho bigeze ku itariki ya 1 z'ukwa 11 59, niho sushefu Mbonye Umutwa wo kundiza yaba ngo hari urubyiruko rw'Abatutsi rwamugoteye mu By'Imana avuye mu misa. Bivuga ko bamukubise urushyi, niko inkuru za rubanda zibivuga. Hanyuma urwo rushyi rutuma Abatutsi bicwa hose mu gihugu. Ariko nyamara naberetse ko iyo ngengabitekerezo yo kwica Abatutsi, yo kuvuga ko ari babi batoteza Abahutu, yari yaratangiye 56. Ndetse Mbonye Umutwa amaze no gukubitwa urwo rushyi, abamuteze hari bane bafashwe b'abasore, barimo uwitwa Rwaje Kare, barimo uwitwa Musirikare, barimo uwitwa Sentama, barimo uwitwa Nyiridandi. Abo basore bane bacirwa urubanza ko bahohoteye Mbonye Umutwa, yewe banabakatira umwaka w'igifungo, barafungwa. 73 nawo ni umwaka uremereye. Ubwo nababwiye ko Repubulika ya mbere Kayibanda yubakiye kuri icyo kintu, uvuga ko Umututsi n'umwanzi, igihugu ni icy'Agahutu. Bigeze muri 72 habaye isubiranamo ry'amoko, tubyite gutyo, i Burundi. Noneho i Burundi abari ku butegetsi abenshi ni Abatutsi, hicwa Abahutu, cyane cyane abanyeshuri bari mu mashuri. Byabaye gahunda ya jenoside? Ntabwo ari jyewe ushinzwe kwemeza jenoside. Jenoside Kuko mwarimu mubihaye qualificatif. Yes, navuze ibifite documentation kubera ibi by'u Rwanda. I Burundi nta bushakashatsi nahakoreye. Yes, nta bushakashatsi nahakoreye, sinanagamije kurengera Abahutu bishwe i Burundi, nanabisobanuye rwose. Kwica umuntu umuhora icyo ari cyo ni icyaha, yewe niyo utabifite icyo umuhora cyose, kwica umuntu ni icyaha kigomba guhanirwa, kigomba kwamaganwa, uwo ari we wese wagikora. Icyo tucyumve gutyo. Nta bwicanyi bugomba gusobanurwa cyangwa ngo buheshwe agaciro rwose, oya, icyo kirazira. Ni Reka ngire icyo ngarukaho cyo muri 59. Abantu batajya bafata gusa ngo urwo rushyi Mbonyumutwa yakubiswe nirwo rwatumye Abatutsi bicwa bwa mbere. Tunasobanure ko muri 59 nibwo bwa mbere amashyaka yari amaze kwemererwa gukora mu Rwanda. Noneho ayo mashyaka rero yarwaniraga abayoboke. Mwumva urwo rushyi Mbonyumutwa yarukubiswe mu gihe harimo amashyaka arwanira abayoboke, noneho abayoboke b'ishyaka rimwe bakajya batera birindi. Ndetse amashyaka yarashyizeho n'imitwe y'urubyiruko, nka UNAR yari ifite umutwe wayo witwaga INAPAR, APROSOMA ikagira ababo, RADER ikagira ababo, PARMEHUTU ikagira ababo. Harimo icyo kintu cyo kurwanira amashyaka, hakabaho ikintu cy'urugomo cyari gihari, kugira ngo abantu banabyumve ko Mbonyumutwa ntiyatezwe nka Mbonyumutwa, ahubwo byari mu kintu cya rusange cy'uko ibintu byari byifashe icyo gihe cyo kurwanira abarwanashyaka, noneho hakabaho n'urugomo. Ni nayo mpamvu abandi bateze Mbonyumutwa banacira urubanza. Bon, icyo kibazo rero kindi warubajije, ni ukuvuga ko Abatutsi bamaze kwicwa muri 59 no guhunga, ku bagize amahirwe bagashobora guhunga, hashyizweho politiki yo kubakumira, kubabuza kugaruka mu gihugu. Ari nayo mpamvu indépendance, igihugu kimaze kubona ubwigenge muri 62, buriya guverinoma ya mbere yagiyeho yari irimo Ababirigi n'Abanyarwanda. Iyo minisitiri yabaga ari Umubirigi, umwungirije yabaga ari Umunyarwanda, cyangwa se minisitiri yaba ari Umunyarwanda, umwungirije akaba umuzungu. Bisobanuro avuga birumvikana. Ubwo byabigenze gute kugira ngo umukubite urushyi? Byahabaye iki? Nawe yararakaye ibyo atukana. Hari ijambo yari avuze rikomeye, hari ibitutsi, byabigenze cyane nibyo byari biriho ariko nibyo byari biriho, yaravuye iwabo iriya nyuma. Ubwo rero aza asebya nyine, atukana, avuga ko ubwami busenyutse buvuyeho, kuko yishimiraga ko ubwami buvuyeho n'Abatutsi bagomba kuzapfa, kandi byarabaye rero. Icyo gihe mw'uwo mwaka wowe wakoraga iki? Icyo nari umukarani wa leta iri kera y'ubwami. Kuko nibyo waramukubise? None se nariye kurorera ni uko kwirwanaho. Ubwo mwari he icyo gihe? Hepfo mu kibuga cy'umupira mu By'Imana. Mu By'Imana. Hanyuma rero amateka uko yavuze ngo urwo rushyi cyangwa iyo nkoni wamukubise ngo yatumye Abatutsi babahiga aho bari bari hose, ibyo niko byagenze? Ubwo se bari abana banjye bajyaga gushira ari jye uteje Abatutsi bose ngo bashire? Bagombaga guhorera abana banjye, ariko kandi bavuga kurarira igihugu cyose. Bavuga ko ngo icyo gihe Mbonyumutwa akubitwa ngo yari avuye mu misadi. Yavaga iwabo nyuma y'uriya musozi basaruye aboneza, agenda, ariko agenda asaba nyine, avuga ibyo bizaba, mbese ko amaherezo yose ariko tuzashyira kubera ko bakwiye ubwami. Icyo gihe mu mukubita wari wenyine cyangwa kumwe n'abandi? Wari kumwe n'abandi? Icyo gihe se ni abahungu babiri n'ubu barapfuye. Uriya munsi mu mukubita hari ku gasusuruko, hari hameze hate, ukuntu hari hameze? Amasaha yari yabye ku manywa. Hari ku manywa. Ese kugira ngo ave iwabo n'amaguru azi yahageze neza, yavuye iwabo mu gitondo araza agera ahangaha nko mu masaha ye saa 5. Hanyuma n'ibyo ni urushyi wamukubita cyangwa mwaramufashe kuko murakubita murarumunoza? Urushyi rumwese yarirutse. Mwaramufatanyije mwese n'aba basore? Ese urabibuka amazina abo basore? Urabibuka amazina? Siriro Kayitare yanapfuye, twari kumwe, undi wese simwibuka wari uhari. None se icyo gihe mukubitira mu By'Imana ni iki cyari cyahabaye? Mwarahuye gusa bisanzwe cyangwa hari nka mitingi? Agendaga yiyenza, yaragendaga agenda, nta nama yari iriho, mbese ni ubwo yatukanaga agenda nawe, nubwo yagendaga ku maguru, nta modoka zabonekaga icyo gihe. Ese ubwo icyo gihe nta mu bantu bamurindaga agira ko yaratangiye kuba umuntu ukomeye? Yaka yaragendaga ajya iwabo agenda ari wenyine, yari afite abantu bose bamugendaho bahise abagaragu beze ashwi, yarakoraga nk'abandi bose uko bakora, yagendaga wenyine. Ubwo mumaze kumukubita iwanyu, yaba wowe cyangwa n'abo bagabo bandi babiri, byagenze gute? Bahise babatera namwe? Bandetse ashwi, nta kintu, nta gitero kigeze kiza abazungu bohereje, na PARMEHUTU ntiyigeze yihaguruka kugira ngo bikore, byabaye nyuma. Ntabwo babasenyeye? Badusenye 59 ariko. Hanyuma se iyo ubyibutse ukibuka n'ibyakurikiyeho, urabyicuza, wumva bikubabaje ko wabikoze? Mbere bimbabaza. Iyo ngira imbunda ari byo. Harimo abavuga ngo niba ari abanyarwenya cyangwa bakabya inkuru, ngo wamukubise urushyi ngo rurarangira rugera ngo mu Marangara hose. Ni ugukabya nyine. Ntibyaba biteye se ko byari bisanzwe biriho? None se bajya gutangira kwica, bambe gusenya u Rwanda, bakuraho ubwami, ibyo ni nyuma bakubiswe na Mbonyumutwa cyangwa byabaye mbere? Byabaye mbere, ni gahunda bari bafite, ni ibintu bazanye nyuma. Iyo babikurikirana abazungu, ubwo baba baramfunze, kandi sinigeze impunga, nari nagumye aho ngaho nkora akazi kanjye. Byarabaye birashira, abantu barabiseka aho ngaho gusa, ariko ntibyageze bigira hirya no hino. Ese ubundi Mbonyumutwa ko yari sushefu, kandi abasushefu bakaba bashyirwaho n'ubwami, niba yarakoraga nabi kuki batamukuyeho ngo bamusimbuze undi, aho kujya kumutega bashaka kumwica? None ingabo z'ibwami, abicanyi b'ibikurankota, nyir'ubwita nivugira ati: "Iyo tugira imbunda tuba twaramwishe." Ha? Nibo mwita ngo ni insoresore z'Abatutsi kuko nta n'isoni mugira. Icyakora ikintu kimwe wowe Bizimana Jean Damascene na bagenzi bawe musabwa ni ugusobanurira Abanyarwanda impamvu Kayibanda Gerigora, Joseph Gitera na bagenzi babo batakurikiranwe n'uru rukiko, kandi wemeza ko bishe Abatutsi ngo batagira ingano mu gihugu hose. Kuki urukiko rutabakurikiranye nk'abandi bicanyi? Ahangaha ntabwo ari ukugusaba, utegetswe kuhatanga ibisobanuro. Uzabwira Abanyarwanda byibuze izina ry'Umututsi umwe, umwe wenyine, Kayibanda cyangwa Gitera bishe muri 59, umwe wenyine gusa, uvuge n'aho bamwiciye, kandi uvuge icyo ubwami bwayoboraga igihugu n'abakoloni icyo babikozeho. Umwe gusa uzira uwa kabiri, uzaba ugitsinze. Référence y'izi manza ubundi iranahari, ni mu binyamakuru byasohokaga, cyane cyane mu kinyamakuru cy'Imvaho cyasohokaga muri ayo mezi izo manza zarimo ziberamo. Bizimana Jean Damascene na Gasamagera Werarisi na bagenzi babo, ibyo mwumva bavuga ngo barasobanura amateka yo muri 59 ni amateshwa yabo, ni umuco bicaje mu maco y'inda yabo, ni ibinyoma gusa gusa gusa. Ni ukugambanira Abanyarwanda, ni ugucurika nkana amateka ngo babone uko bacagasa amabondo y'inda zabo. Ni bibi cyane ku Banyarwanda twese, dutegetswe kubanyomoza. Amateka ni ayacu, si ayabo. Abicanyi bose bo muri 59 barabihaniwe, abafungwa barafunzwe bose uretse abari baratorotse ubutabera. Ariko haje kuba n'ikibazo gikomeye, kuko ku busabe bw'umwami Kigeli na Runari, ONU ikoresheje icyemezo cyayo nimero 1579 yasabye umwami Baudouin w'Ububirigi guha imbabazi rusange abo bicanyi bose bari baragaritse ingogo, amnistie. ONU rero ikaba yarashakaga ngo kugira ngo n'abo bicanyi bazagire uruhare mu matora ONU ubwayo yateganyaga gukoresha. Hanyuma mwebwe mwa Banyarwanda mwe, mutekereza iki ku kuba umwicanyi yisha abantu agafungurwa atarangije ibihano, kugira ngo gusa ngo ahatanire kuyobora abo yari yahekuye? Ubundi ahangaha ni narwo rugata, ni naryo zingiro ry'ikibazo cyangwa se ry'ibibazo dufite uyu munsi, niho bikomoka, kuko ONU yakomeje gufasha abo bicanyi. Mu kwezi kwa munani muri 61, ndumva ari nko mu matariki yari nka 25, ONU yanasheshe guverinoma y'agateganyo yari iyobowe na Mbonyumutwa, itegura yo ubwayo amatora yiswe Kamarampaka, ubwayo irayayobora, itangaza n'ibyavuyemo, yemeza ko Abanyarwanda badashaka ubwami ahubwo ko bashaka repubulika. Abicanyi rero b'indatwa bo babonye batsinzwe ayo matora, banga kuva ku izima, bati: "Ntabwo twategekwa cyangwa ngo dutegekane n'aba baja bacu b'Abahutu, ni agasuzuguro, ni ukwanga umwami n'ubwami." Bafata nzira bigira mu bihugu bikikije u Rwanda, ariko n'ubundi basangaga abari barasanzwe baragiye baratorotse ubutabera. Mbere ya FPR, njye natangiye kujya mu bintu bya politiki kuva 57, 56, 57. Nyuma byageze aho nza guhunga 59, mfite imyaka 24, ndagenda i Burundi, Tanzania, Uganda, muri Kenya. Ariko njya guhunga bwa mbere, aho nasohokeye njya ni muri Kongo. Nza kuva muri Kongo muri 61. Ubwo twari muri jeunesse ya parti yacu yitwaga Runari. Kiriya gihe twari jeunesse de Runari. Tugira inama kuri Goma, dushaka kuzaza muri referandumu ngo dushake amatora hano mu Rwanda. Bakohereza umuntu bati: "Jya i Nyanza, jya i Gitarama, jya hehe utahaze, kugira ngo uzahajya kuhakora propaganda dushakisha abadepite bacu ba mu rwego rwa Runari." Naje mu Rwanda muri 61 mvuye Kongo aho twari twahungiye, kuko jyewe navukiye ku Gisenyi. Ubwo turagaruka muri leta yari iriho icyo gihe, twisa n'abayihisha, ariko dutegereza ko amatora yandi bita referenda agomba kubaho. Mu matora muri make baratuye, turatsindwa, turaturongera, noneho turatoroka, kuko jye ubwo banyohereje i Nyanza niho narindi kibuka. Twahabonye abadepite bari baranari, witwa Munyanziza n'uwitwa Rwagasana wapfanaga apfana na perezida wa kiriya gihe, naho njye i Burundi. Ubu rero n'ubundi yakomeje kubafasha nk'impunzi, bariga, barakora, ndetse bajya no mu bisirikare by'ibihugu bari barimo. Benshi babaye mu ngabo z'Ubugande, kugeza ubwo Museveni afashe umwanzuro wo kubitwaza ku itariki ya 1 z'ukwa 10 muri 90, atera u Rwanda. Bitewe rero n'imyitwarire y'abatewe, imyitwarire mibi, ni ukuvuga agatsiko kabi ka Habyarimana, ntago bashoboye gusobanura neza uwateye igihugu. Abatewe bakomeze kubivangavanga mu bujiji no mu biki, mu bintu utashobora. Batangira kwanduranya n'Abanyarwanda, bananirwa kujya kurwana, batangira kwigenza mu baturage. Intambara ikomeza kugenda ihindura isura, Kugeza ubwo n'ubu Abanyarwanda benshi babaga mu gihugu mbere y'iriya tariki, na n'uyu munsi abenshi ntibarasobanukirwa ibyo ari byo. Ariko ikigaragara cyo ni uko ni ubukoroni bushya bwitwaje udutsiko tw'abicanyi b'amabandi bari bafite inkomoko mu Rwanda. Nabo bongeye baraza bagarura ubwami. Ubwami tuzi ni nabwo tubona ubu ngubu, nubwo wavuga ngo buravuguruye. Nigeze rero kubabwira ko uyu witwa Kayihura Michel tumugarukaho. Kayihura Michel ubundi uvugwa muri izi manza ni umwe muri za ndatwa z'Abatutsi ba Runari, wari umusigire w'umwami, akaba ari nawe wagize igitekerezo cyo kwandika ya nyandiko ya Karukoranya yiswe ngo ni mise au point, yo ku itariki 22 z'ukwa kabiri muri 57, imwe yashwishurizaga Abahutu ko nta kibazo bafitanye, ahubwo ko ikibazo Abatutsi bagifitanye n'abazungu. Niwe mwumvise n'ubundi wakurikiranywe mu bwicanyi bwo muri 59, yaratorotse ubutabera, yaje kugaruka kuko niwe wari umugishwanama wa rya tsinda ry'indatwa z'Abatutsi n'ibisahiranda by'Abahutu FPR yashyizeho, rigasohora raporo y'amanjwe muri 99 ngo nabo bavuze ku mateka no ku bumwe bw'Abanyarwanda. Uyu Kayihura Michel ni mwene Manzi, Manzi ya Segore, avuka ku Gikongoro muri komine Karambo ku musozi wa Kibumbwe. Ni umuvandimwe wa Musenyeri Gahamanyi, bakaba Abasyete. Amateka atwereka ko uyu Manzi ya Segore yari umutunzi cyane, ngo akaba yari yaragabiye abantu benshi barimo Abahutu benshi, akaba yarakundaga no gutaramana nabo. Abo bantu yagabiye rero bahoraga bishimanye nawe, ngo nawe yageze igihe ntawe yigeze anyaga mu bantu bose yagabiye, nk'uko abandi Batutsi bo babikoraga. Iyo yabaga rero ataramanye n'abo yagabiye yishimye, ngo aragiraga ati, aririmba akaririmbo mwese muzi mu Kinyarwanda, haba ngo: "Aho kuba gito, aho kuba gito, nzatanga, ningera mu kaga nzasaba uwo nahaye. Uri imanzi Nyundo we, uri imanzi, cyo nawe haguruka uvuga icyo wamariye abandi bahungu, uri imanzi." Ubwo rero umuntu agahaguruka akivuga, yakwivuga neza, noneho Manzi akongera akavuga ati: "Manzi we!" Manzi agasubiza ati: "Dore akanyana keza, dore akanyana keza kabyawe na Rukara rwa Ruyange, uri imanzi." Ubwo yabaga yishimye, uwagabira akamugabira. Uyu Kayihura Michel rero ni mwene Manzi, ariko ntabwo yigeze akurikiza imico ya Semanzi cyangwa se y'umuvandimwe we Musenyeri Gahamanyi twese tuzi. Abanyamateka bazabashakira ibaruwa Gahamanyi yandikiye ONU muri iriya myaka, ari nayo yatumye FPR. Imufata cyangwa se imugereranya nk'abahutu, imwanga. Mwibuke imyifatire ya FPR mu ishyingurwa rya Musenyeri Gahamanyi. Rurya rwango rwakomotse ku nyandiko Gahamanyi yari yaragiye yandika agaragaza ukuri ku bibazo byo mu Rwanda. Murabe maso rero, kuko FPR n'ubundi yahagurukiye gusibanganya amateka yanyu y'ukuri, ikigisha kandi ikandika ayo yo ishaka y'ibinyoma. Ntabwo Abanyarwanda tugomba kwemera kugendera ku mateka y'ubwoko bumwe bw'Abatutsi, kuko n'Abahutu n'Abatwa bafite amateka yabo. Ayo yose niyo agomba guhuzwa akitwa amateka y'igihugu. Ugira amahirwe wowe n'ubundi utazi ubuhake n'uburetwa, kuko wasanze hari abitanze bivaho. Ujye uzirikana ko habayeho abagabo. Iyo ataba ibyo, benshi muri mwe muba muri mu mujishi n'imirimo y'agahato nk'imwe ya TIG yahabwaga Interahamwe n'izindi nzirakarengane. Yego, mu by'ukuri byaragarutse, ariko byahinduye isura. Kayibanda rero na bagenzi be, ibyo basabwaga gukora bo barabikoze. Ibindi mwikururiye kubera inda mbi zanyu, ubugome n'ubunyamwaswa bwanyu, birabareba mwe n'urubyaro rwanyu. Imyaka 20 ijoro ry'u Rwanda ritamurutse, hari hashize 62 yihutise igihugu kibi cy'ubukolonize. Utazi icyo cyago cy'ubukolonize arakibarirwa kiragatsindwa. Kuba umucakara kandi uri wawe, ukitwa igicucu kandi uzi ubwenge, ukitwa ikigoryi kandi uri intyoza, nta bibi nkabyo biragatsindwa. Wowe Munyarwanda utigeze ubimenya, turi igitambo, ushimira Imana urakayihorana. Shimira Imana mwana w'iwacu, ntabwo wigeze umenya icyitwa makeri. Waje twigenga usanga rurezi, usanga imihanda ari nyabagendwa, usanga amavuriro arorohora, usanga inganda nakubwirwa, usanga ibireta yanjye. Ubwo mu gitondo ni kunywa icyayi kandi wanavuga rikijyana. Shimira Imana waje kwigenga, ariko ubwo buhire bw'ubwigenge kugira ngo tububone habaye abagabo. Intandaro y'icyo cyiza, mama we, ndayikubwira. Niyo tariki itagira ukwita 59, wumva ubwo rubanda nyamwinshi rwari rwarapfukiranywe shiku n'uburetwa byararugize ingaruzo muheto. Rumaze kumva ko igihe kigeze ruti: "Turanze, ntabwo dushaka kubaho kintu, turi abantu tije Rwanda, turabiciye." Demokarasi irazica ubuhake mu Rwanda, ubwo dusa nk'abavuye mu ijoro ry'igitazi. Ubu Umunyarwanda araryama, araryama, arasinzira n'impamo, ariko akangutse yibuka ko akijijwe n'ingingo y'icyago. Araragoroka ajya mu ruhando ati: "Munyamahanga, hambira utwawe, gira bwangu, gira bwangu." Areba ikijisho, tureba igitsure, rubura gicageza watinagiye, tutigenda rwiza, tukinguruke, twubake igihugu cyacu. Warakivomye udusigiye isayo, ariko nayo tuyigengeho. Nubwo kuwa mbere wumva Nyakanga 62, kumva ingoma ziradutse, kumva impanda ziroromye. Ku ijoro ryiza ry'iwacu haje umutuku, umuhondo n'icyatsi. Tuterereye se ibintu bisanzwe, umenya yankure bayimpamo turigenze, turigenze. None Munyarwanda muvandimwe, reba ibyo umaze kugeraho. Ntutibagirwe kujya wibuka aha bukesha ubwo bwigenge. Nuhujya kwitorera abayobozi, umenye yuko bitabagaho, ko hagombye intambara itoroshye kugira ngo bishoboke. Shimira Imana, shimira Imana yaraguhaye ntiyaguhanye. Shimira, shimira n'izo ntwari zitanze ukaba wigenga. Uzanyarukisha agashamurindi cyangwa gisakura ureshya ikizira amakemwa cyahavukanye n'ubwigenge. Uzafate n'akajugujugu uze ngoroko Rwanda rwacu yahagaze, uzasanga ari imbarwatsi nka mbere y'ubwigenge. Shimira Imana, shimira Imana yaraguhaye ntiyaguhanye. Shimira, shimira n'izo ntwari zitanze ukaba wigenga. Uzahagarare kuri Mojari maze wirebere Kigali. Ntuzagire ngo niko yahoze, yahariho ku izina gusa. Uzayitembere nijoro ureba amatara yitamirije. Nyamara mbere y'ubwigenge ijoro ryayo ryari icyago. Shimira Imana, shimira Imana yaraguhaye ntiyaguhanye. Shimira, shimira n'izo ntwari zitanze ukaba wigenga. N'aya mashuri sinavuga n'urujeje ruduha ishema, twamenya akamaro kayo tumaze kubona ubwigenge. Ubu mwana buri shuri akumva ko bimucikiyeho, naho mbere yateruraga intugu ngo mbese nigira umusozi. Shimira Imana, shimira Imana yaraguhaye ntiyaguhanye. Shimira, shimira n'izo ntwari zitanze ukaba wigenga. Kera wagiraga amahirwe agatarabukira mu mahanga, yavugaga kwavuye i Rwanda ngo uwo musozi se nuwaye. None ubu bakoreye gusa bakagusamira hejuru ngo dore umuntu uturutse i Rwanda cyaha igihugu kibogoza. Shimira Imana, shimira Imana yaraguhaye ntiyaguhanye. Shimira, shimira.